Mboneraho rero no kubabwira ngo bakobwa, nshuti zanjye, barumuna banjye, bakuru banjye, ntabwo ari byiza kugira ngo umuntu atange ubuzima bwe kubera ikintu ashaka. Giharanira, ugikorere. Babikore bate? Okay, kwamamara rero nta muntu ubyanga. Kuri ubu ngubu numva naba icyamamare nka The Ben. The Ben turaza kumugaruka, ariko witonde, banza dukomereze iyo nkuru nyine, utabanza utanga inama. Ah, sorry gato nyine, ni uko mukunda, niyo mpamvu nyine muzanye mu kiganiro cyacu. Kagira inkuru rero, uraza kutubwira uburyo ukunda The Ben. Okay. Baza tubwire, ese abakobwa babigenze bate ko bashaka kugira ngo nabo bamenyekane? Nta muntu ujya uvuka agavuka ari kugenda. Umuntu aravuka bakamuterura, bakagera igihe agakambakamba, agakandagira, akabona akagenda. Bivuga niba ashaka kuba icyamamare, natangire areme impano ye, atari kujya kugurisha ubuzima bwe kugira ngo abone uko yamamara. Cyane. Sibyo? Eh.